Yo, Bruce. Yewe. Vive my G. Amahoro na amahoro kabisa. Umeze Feeling bon? Yo, fresh. ndabaze gutega utubazo dutangiye kukubaza vuba vuba. Chap chap, nani mpita ngo subiza niruka. Cyane. Akabazo ka mbere, ujya muri Amerika, wigeze ujya kwa protein ku muntu kwa Chris Brown, bikarangira ugiye kwa Shaggy. Ni amakuru ari kuri ino Oya mihanda. barabeshya ntabwo ibyo byabaye. Bari kubeshya. Uramutse ukoranye indirimbo hagati ya The Ben na Meddy wahitamo nde baguhisemo umuntu ushaka gukorana ingoma? Nahitamo MEDDY. Why? Ubwo nyine niwe prefere. Ubwo ni uwemere. Hagati tujya muri Tanzania, Harmonize na Diamond wahitamo nde bahise baguhitamo umuhanzi mwakorana muri kano kanya? Njye rero iyo ngiye gukora indirimbo ntabwo ngendera ku bintu byo kuvuga ngo ngiye gukora indirimbo n'umuntu kugira ngo izabe yadanze gusa, ahubwo ngendera no kuba amarangamutima yanjye nanjye nzaba satisfied. Ubwo Ushatse kumbwira ko Harmonize na Diamond utwika ari nde ubwo? kandi icyo ari cyo maze kugusubiza, ntabwo mpitamo umuntu kubera ko atwiga, mpitamo umuntu kubera ko tujya numva turi guhuza icyerekezo. Ubu ntiwaba uri kwirengagiza se business waba ugiye kujyamo? Ubwo se Diamond mukoranye ingoma na Harmonize ni iyihe ndirimbo yajya ku isoko ikabarya hit? Nta flop se uzi Diamond yakoze Iyihe se? zose Reka ujya mbwire, mbwire imwe yakoze ikaba flop. zirahari nyinshi zirahari nyinshi ntizibe nyine uko abantu bazi expecting njye nahoze mbinyuramo nyine buri munsi Yego. ariko njye iyo ndi DJ n'umuntu binyorohereza akazi kandi njye ntago nkunda gukora indirimbo n'umuntu uzayi posting rimwe cyangwa umuntu uri ready nyine kukunyuza mu nzira udakwiye kunyuramo at the end of the day niba ndi umuhanzi uhagarariye u Rwanda iyo umfashe ukamanura ubumanuye u Rwanda ibyo rero sinaguha amahirwe yo kubikora ninjye gukorana indirimbo n'umuntu nzakorana indirimbo n'umuntu uzanyubaha akubaka nturuka akubaha n'uwundi we Ushatse kuvuga ko se Diamond atakubashye? oya nzabanda tubanye icyo nakora icyo nakora nakorana n'umuntu dushobora kugahuza nyine fresh tugakorana ibintu kandi bikagera ku rwego numva mbyifuzaho Ariko ubu gashyizemo yuko buriya kwa Diamond bitakunze. Oya ntago nigeze na approaching a Diamond kubera ko ntago turi inshuti ntago turi abajama ibyo rero binagora akazi cyane kubera ko buriya mbere yo gukorana n'umuhanzi muravibinga mugahuza mwamara guhuza mugakora Ego. Njye rero ntago njya mpana na rimwe amahirwe umuntu wenda tutabashije guhuza ngo dukore n'indirimbo ko rimwe na rimwe ugiye nagiye mbigeragereza ntago byigeze bigenda neza iyo rero ni experience mfite yanjye nk'umuntu kandi ni nako numva nkwiye gutwara ibintu byanjye ku buryo ushatse kuvuga yuko habaye uburyo bwo gukorana na Diamond bitakunda ko mukora indirimbo mbonye turi buhuze ni ukuvuga ngo mbonye umuhuza aho oya ntabwo turahuza okay mbonye turi buhuze mbonye turi buhuze twagacapa ariko mbona ibintu bigoranye niyo mpamvu inshuro nyinshi nyine abantu bambwira ngo jya muri Nigeria jya kwiruka kuri ba runaka genda wishyure njye ntabwo ntekereza ko umuziki wanjye ari uwo kwishyurira yego kubera ko nk'uko abo bantu babikoze bakava iwabo bakaba badanje ibyo ni byo natwe twabikora ndaza kubaha urugero kuri Jamaica murebe ukuntu ingana ariko murebe abantu bayivuyemo bakagera ku isi yose bagakora umuziki wa danje kandi ukamenyekana njye sinizerera mu gufata amafaranga yanjye ngo nyashore mu wundi muhanzi ahubwo nayishoramo yaman hanyuma umuntu witwa The Cat Godfather ivuga yuko bari kuri team ya The Ben hanyuma ni kwa Duma na Kasoko bakaba kuri team ya Bruce Melody byaba ari byo koko abantu mwarabarokirise murabafite iwanyu bafasha kuzapa muziki yanyu oya njye nta muntu n'umwe nigeze ndakirita n'abari mu zindi team ntacyo bantwaye ntago nigeze ntanga akazi nkorana na media yose uko ingana uko mbishoboye kandi abo bantu uri kuvuga bose urumva ko ari abantu bo kuri social media abantu bose nabo kuri social media rero uwo dushoboye gukorana turakorana kandi n'utabyifuje simbimuhatira umuntu witwa DC Crepa n'umuntu witwa Fata ku mavuta hari begeze kuza bakwataka muri media ariko barabiretse byatewe n'iki mwarabishyuye kugira ngo baceceke hari ukuntu wataka umuntu wagera igihe ukabona biri kukugarukana
noneho ugafata umwanzuro wo kubireka cyangwa ugafata urundi ruhande ndaguha urugero Dekati yaranyirukankana abafana bagenda bamanuka urusorongo ariko Dekati ubundi amakuru atangaza ko nta kibazo ufitanye nawe mwabirangije nta kintu ngeze ndayizanya nawe sintuti yanjye si umuntu tuvugana urumva at the end of the day ngira abafana ntago wanyirukankana ngo unyirukankane bizakugwa amahoro gusa abafana banjye bakwereka ibitekerezo byabo bakakwereka uko babyumva yego ni ukuvuga ngo urenze umuziki akinjira mu buzima buri personal cyangwa se akabishyira ku rwego rwo gushwana no gutukana ubwo nguwo nyine nawe hari abandi bantu nashimishije cyangwa se nkorera ibizima bamureba ikijisho nyine nawe akibwiriza ushatse kuba ko nta kintu nko 155 AM mwakoze kugira ngo abantu bamajetikeje nta nicyo nshobora gukora njyewe ariko nyuma se nsonzemo ibanza wumva ifu yanjye ifu nsonze rega Bruce Melody wari umuhanzi ndi kuvuga management yawe ntacyo ntegeze gukora na kimwe management ubwo yaragikoze yaba yaragikoze ku ruhande rwabo kubera ko kandi umwe wafata imyanzuro ye fata imyanzuro y'ibijyanye n'umuziki ko ntabwo uzaza ngo uvuge ngo wenda ngo coach Gael yakoze ibi n'ibi ngo cyangwa ngo management ya one, I mean ntabwo ari management ya 155 ibyo nyinshi bavuga coach Gael ntabwo uzaza ngo uvuge ngo coach Gael yakoze ibi ngo abari ngiye uza gutera hejuru ngo mvuge ngo kuki byagenze gutyo oya niba coach Gael abantu baramuvuze wenda akagira imyanzuro bafataho n'ibyo bakorera by'umwihariko ariko ntabwo bavugaga Bruce Melody ntabwo bavuga ko reka nguhe nk'urugero iyo mba ndi umuntu udakunda ibibazo by'imiriro cyane n'ibibazo mba nakumanuye ariko ngenda nabyinjoyinga ahubwo nyine iyo bimeze gutya abantu bakeneye kumenya ukuri nicyo gihe mba mboneho cyo kugutanga ni n'abantu bake cyane bafite ubushobozi bwo kumbaza ibibazo bigasaba ibisobanuro birebire uri umuntu wa danje thank you so much dukomeze noneho tugiye muri Uganda ari uguhitamo Kanyomozi no guhitamo Sheebah Karungi ninde mwakora indirimbo unambwira impamvu Juliana kubera ko byaba birenze gusa kuba ari umuhanzi w'umugandekazi ni umuhanzi nakuze nkunda icya kabiri nkunda ukuntu aririmba nkunda style yo kuririmba yego ikindi ikibazo utagiye kubaza muri management yawe ya 155 AM sibyo hari amakuru avuga ko mwari mugiye kura kwita Chris Easy nibyo cyangwa barabeshya nta nubwo ikintu cyageze kibaho yoya barabeshya okay Chris Easy asanzwe afite management ameze neza ari gukora neza ntago numva wenda aho byaba biturutse uko bivuga yuko mwari yaragiye kujyana Kenny Sol Chris Easy oya ayo makuru siyo ntago ariyo byaba biri guteganywa gurekirita Chris Easy yego oya na rimwe yandirimbo uzakora n'umuntu w'umugande yaba ari umukobwa igitsina gore cyangwa n'umutipe ukuntu uhereka rubaza ibibazo byiza none ukaba ushaka kungusha mu mutego nicyo kintu ibyo ntabwo wabibona ubwo abantu bazi ubwenge bumvishije alubumu ni ryari mu kwa gatanu alubumu yanjye iri mu kwa gatanu ariko hazaba nzasohoke solo iyibanziriza icya kabiri kubera ko mpora mbihindagura ntabwo bikorwa nanjye bikorwa n'imitegurire n'imiteganyirize yo kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza kurushaho ariko hatageze igihinduka alubumu yawe iri mu kwa gatanu ibibazo byanjye byari ibyo ngibyo kandi urakoze cyane respect man ubajije ibibazo byiza thank you so much nibimba mbabwira mwajye mbwira n'ababaje iyo uri kwiyubaka nk'umuntu ntago uri gushyiraho amatafari ngo azongera guhi n'ubundi nyine ntandukana na Gael ibyo turi kubaka bizaba bihagaze nzakomeza mbyubakireho ngendera ku bindi kuko nawe nyine azahara ahandi hantu narindi ndabasezeranya ko ntashobora gutandukana na Gael nabi kubera yuko ntabwo tugeze tubana nabi kandi ntigeze mbera umuntu mubi uribwiye kugira ngo ubuhanuzi numva nyine buvuga ko ari coach Gael ushaka kunjyana muri ibyo bintu kubera ko niba ariwe tuzatandukana
ibyo bintu bikaba bihindutse nicyo nyine nge mutima wanjye nahise mbona gusa ndasaba abantu ko imana nita kuvugiramo wenda ukaba wifitiye nk'umwuka wo mu mapine cyangwa wo mu mabaro nyine nyine ujye ubivuga ubizi ko ari imana ibivuze kubera kwivuza ikintu nk'icyo kubera kugendeye ku marangamutima cyangwa se no kubona ibiri kuvugwa na ukabigenderaho cyangwa se simbizi hari ukuntu ibyo bintu nyine bitaba bikora men hari ukuntu bitaba biryoshye ku buryo usanga ubwiye umuntu ikintu n'akantu gake ko kwizera yari yisigaraniye mu mana ukaba urashaka kukamukuraho njyewe ndakibaniye n'imana neza oya ntago ari yomwe ntago yavugaga gika n'umuntu wavugaga neza ntago yavugaga ikinyarwanda nyine nticyayongwe cyane cyane ko yari yabyanditse ubwo rero icyo nabashije kubona muri ubu buhanuzi uko ari bubiri ubwo mvuze bubiri ko bantayemo bwinshi nyine ibi ari byo ntavugira na hano ubwo gahere tumenye n'impamvu ari n'umugwiza to icyo mvugiye kuri ubu buhanuzi ni iki rero ni ukubera ko abantu batuvugaho ibintu byinshi cyane ariko ibintu tuvugwaho nta hantu na hamwe bihuriye n'ibyo Imana dupangira ngiye umbwiye ubuhanuzi nkumva busa n'ibintu numvanye wenda nkafata ku mavuta cyangwa se n'aba godfada n'abandi nyine ntago babukira ubuhanuzi butumye nkunyuzamo ijisho ubwo rero dukomeze twisengere kwaje wowe umwuka wawe ni ugufata ugufate wenda ukwerekeza mu bizima Imana ntago ari iyo gukinisha ngo tuyizane mu bintu Imana ibyo kuvuga ngo hahiye koko ngo hadashya se gusubwiye niba ari Imana album yawe uzayishyira kuri YouTube of course album yanjye izajya kuri platform zose zicuruza umuziki njye ndi kubaza Coach Gael ari ikintu uzi kuri ibyo bintu abahanuzi baba bavuga ese ubona n'utandukana na Coach Gael utazayitusubira hahandi wari uri ukora utuvideo twa fake hari ikintu rero buriya mutamenye iyo uri kwiyubaka nk'umuntu ntago uri gushyiraho amatafari ngo azongera guhi n'ubundi nyine nintandukana na Gael ibyo turi kubaka bizaba bihagaze nzakomeza mbyubakireho ngendera ku bindi kuko nawe nyine azahara ahandi hantu narindi kandi ubwo itafari rye nyine azaba rishyize kuri kariyeri yanjye bizaba ari ibyo ko njye na Gael ntago twasezeranye ivangamutungo ariko dukorana neza ni umuntu dukorana tubasha kumvikana mu gihe cyose nta wametse nawe kandi n'abandi bose twakoranye nta muntu twize tutandukana mu bibazo ni umwe wenyine mu nyihanganire kuba nari mbatayemo umwe niwe twatandukanye bikaba ibibazo ariko nawe byararangiye nyine byaratunganye abahanuzi b'ibinyoma bareke ugumane n'imana yawe rata nyihera ku mafaranga none se urabona utandukaniye he nabo kunawe wari uvuze mesaje nziza ikarangira igushije ku gafungo yala njye narumi umva mbabwize ukuri abafana banjye barekeye aho kujya bansaba imiziki bakansaba amafaranga njye ntabwo ngira amafaranga menshi ku bantu bagiye bari hanze twagiye tuvuga ku makonseri tuzakora turacyari gukora line up nini dufite list nini y'ibitaramo byo gukora ariko nyine ubwo tuzabikora hamwe tuzaba turi guteguza album ahandi tuzaba turi kurekura UGB ndi kubona account ya UGB yajoyininze ikipe ya basket yonyine ibaho mu Rwanda yitwa UGB abafana izindi mwihangane nge si zo mfana
Fani merci bimeze bite Fani merci yacunze umuntu mfana amuzana ntahari bwa mbere nari ngiye kwitabira Jens none bya nabwo nti yewe Fani nta nawe nkuri umusaza ni gute uzana Salvador ntahari Eyo meke ntari bigiye duhamo ngo kuki nakora live ngo mpe amahirwe abafana bambaze naye bahari kubu naye bantari bi niba hari umuntu wifuza ku kumbaza akabazo nawe yivinga gakenda ahita mwinvitinga cyangwa se ari requesting kuzaho ariko umuntu nyine umva ufite utubazo dufatika Rusno w'umwana zacha muri genzi ebanzaza kabisa nzaza ndanabikurikirana ndanabikunda buri ya fari ni umuji wanje tujye tunabiganiraho ariko sindabona nyine umwanya mwiza wo kuhaboneka Brother General gukunze urumuntu usabana n'abafana be ziri gusimbuka we ntago biri kuye wane ntago biri kwemera none se wamenye gute Oya yamwamamaje nacumotse. Hari umuntu uje hano witwa wow ndamubuze. Ndamubuze. Umuntu witwa reka nongere murebe neza. Hari umuntu wari requestinze witwa Emmy ariko niba ari Emmy nyawe wa Emmy ndebe ya ni ngaho namutwumve mani titi njyewe se njyewe nabibazo mani nuko wabivugaga njyewe nari nje kugushimira kwanza imbere y'abanyarwanda bro urumva nyine njyewe hari abantu benshi batazi nkuko uvuze ko twakoranye hari abantu benshi batazi nyine ko Bruce Melodie buriya kuba ndi umuntu umeze gutya urumva ari wabigizemo uruhare runini nka 80% impamvu mbivuga urabyibuka ko ifushamero wanjye wambaye hafi 2019 se yenda uribuka ko twanamaranye umunsi wose nyine ungira inama ukambwira nyine ngo kuko cyane cyane ko nawe wari umaze iminsi ubuze umubyeyi urumva ukambwira nyine ati Imana ikunda impfubyi uraje ubibona ukuntu ugiye kuhita utera imbere kandi koko byarabaye ikintu cyadanje nagukuyeho urumva ni ukutiremereza nyine kwigira umuntu wadanje nyine ngo wumve ko hari ahantu wageze sinzi nimba wenda ujya wibuka zimwe mu nama wagiye ungira ndibuka wigeze nigeze kuba ndi kuvuga ngo Melodie ngiye gushyiraho ibiciro ngo ubungubu umuntu utazongera kuma aya ngaya ntabwo nzongera gukorana nawe uhita umbwira nyine muri za blague za urambwira se titi aka kanya se waguze ikibanza se waguze imodoka urumva ku buryo wumva ko urenze nyine urumva mu bintu wanyigisha wambwiye ko like ni byiza gukora cyane kurusha gushaka amafaranga kuko iyo ushatse amafaranga ntabwo yabona ariko iyo ukoze cyane amafaranga araza urumva kandi urongera urambwira ati iyo wamaze kumva ko abantu wageze nyine kaba kakubayeho ubugiye guhanuka nyine biba byarangiye nyine tu ukambwira urambwira ati ujye ukora nk'umuntu ukiza nyine tu kuko iyo wumvishe ko wabaye umusitari kaba kabaye nyine tu so biri no mu bintu nyine byamfashije kuba ngejeje maginga ya nyihagaze kuko ndu wa kera nyine naje kera urumva so naragushimira cyane kabisa Melodie cyane kabisa ku ruhare runini wagize kuri kariyeri yanjye kuko nyereka ko indirimbo zangize hit cyane nyine zatumye menyekana cyane ari indirimbo zawe niba itaba ari iyawe ariko wabaguye irimo nyine tu ndavuga ikinyafu ndavuga
za bushyuhe zira n'indirimbo nyine zabuminze cyane n'ubundi buraka wagenda guma kandi nyine urabizi ko ndi no muri gereza narago uzikuri ari we muhanzi nahamagaraga ndi muri gereza nakubwira umva ibintu nabyawe nabibonye kuraje kandi ninza ewana nizera ko nyine tuzakomeza gukorana man kandi I'm looking forward to it man urumva kuko uri umuntu munini kandi nanjye nawe nyine mu buzima bwanjye nyine kuri kariyeri yanjye kugira ngo nkomeze nyine nanjye naguke kandi nyine we are proud of you ahantu uri kujyana umuziki nyarwanda kuko nta ukuntu nyine abanyarwanda babona nyine indirimbo hano nyine wenda kuko twari twaramenyereye originali ntibamenye nyine like imbaraga za Isara remix nyine kuko like twese twaratunguwe kubona nyine iri kuri billboard ariko ni ibintu birenze hari ibintu nyine hari ibintu twe tutabonesha nk'iyo birabihugwa avugaga ko Kigali boss nyine yavugaga ngo ziba zarabuminzemo utanazi ko nibyo bihugu byanabagaho nyine tu so njye I was here nanjye udore ndi murare ni wawe naje murare ni wawe nyine turi gutegura performance nyine izafungura icyunamo tariki 7 umuzi kwa kane ejo bundi murare na so courage my guy kandi nizera ko ejo bundi uzampa akazi nyine tukongera tukatwika ndakuzi urumva reka nari nakuretse ngo winigure nari nakuretse ngo winigure bandi bivugira ibintu byawe ariko titi ni umukurajeri reka mbivuga kiriho ni umukurajeri kandi akora akazi k'agakunde titi ngiye ntabwo nakubeshya ko nyine nzakora indirimbo igukeneye atari we dukoranye kabisa naba bajene bose kandi n'ubundi icyo nkundira industry yanyu ntago irimo imyiryane n'ibibazo byinshi murafatikanya so courage kabisa ndacyahari ndacyakora kandi biriya byose wanyuzemo binyurwamo n'abagabo ibindi byose rega tubiharira imana man courage kabisa ja breast brat easy my guy Titi Brown ni umuntu wahuye n'ibibazo biri seriye me n'ibibazo biri seriye ariko ntibya ubuse jugumira si uri guhitamo n'iki urumva n'amahire hari undi muntu se nazamura cyangwa nicomokere mumbwire umuntu ubona nabatamo akabatera agasitori kamwe nkahita nikomereza uyu munyita Cedric se ndamubonye guhera kare yego kubirimo gusimbuka noneho ni wansazi